ushuje kandi nguhaye ikaze izere kahuri hose udukurikiye mu bice bike bitandukanye byano mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cyacu nizere ko ukomeje kugubwa neza mwibutsa ko ikiri Bitascrazy TV channel ya YouTube igende gutegurira ibiganiro bike bitandukanye ariko kandi tukaba twibanda ku buzima ndetse n'ubundi bujyanama bugiye butandukanye bigagufasha kuba wakira amagara meza kuko musanzwe mu bimenyereye iyi ni ya YouTube channel igende kugezaho ubushakashatsi bugiye butandukanye ku bimera bidasanzwe birimo imiti Imana iba yaragiye ituremera uyu munsi nkaba ngiye gutanga inyishyu y'umuntu wari wambajije nimba hari umuti ushoboka kuba wakwerekana umuntu unywa inzoga n'utazinywa ndetse ukaba wanafasha n'abantu bakunda kunywa inzoga zikabica dore ko bamwe bakunze kuvuga ngo abagiye hangover gusa si bose bazijyamo ahubwo hari nabo ziba akarusho zikabica birushijeho cyane kugeza bisanze naho bagiye kwa muganga uyu munsi rero umuti nza kukubwira umuti ushobora kuba wagutahura umuntu unywa inzoga dore ko iyo unyweye ahita atangira kuruka ndetse no mugihe waba wazinyweye wumva zakwishe cyangwa zaguteye ikibazo kidasanzwe bikaba ari byiza kuba wahita uwufata ubundi ukaziruka ubuzima bwawe bugakomeza niba utarakora subscribe rero kuri iyi channel ya cha YouTube ikore aka kanya kugira ngo tuzajye tubana no mu bindi biganiro byacu bike bitandukanye ibiganiro byo byerekeye ubuzima ndetse n'imiti abantu benshi baba bagiye batazi ahandi uzajye uyisanga atari kuri iyi channel ya cha YouTube ya Bitascrazy TV ikintu wamenya kuri iyi channel yacu dutandukaniyeho n'abandi nuko tugerageza kukubwira ibintu bishoboka bishobora kuba byakubaka umubiri wawe ndetse bikaba byagufasha byanyabyo nta bintu byo kukubeshya abantu benshi bakunda kunywa inzoga kubera ikigare cyangwa kubera imiryango bavukiyemo gusa nkuko tubyigishwa ni kenshi tubwirwa ko inzoga n'itabi atari byiza ku buzima bwa muntu gusa bamwe ntibabyumva rumwe dore ko aba ari ikibazo cy'ingutu kuba babivaho abenshi usanga bazinywa kubera kwibagiza ibibazo baciyemo cyangwa gutekereza ko ifasha umubiri kubera benshi bavuga ko hari arukoro ibirimo akenshi ifasha umubiri wacu gusa hari igihe bigaragaza ko zateje ikibazo mu gihe uzinywa atabasha kuzikontrola aho zishobora kumutera kuba yakora ibyo atari asanzwe akora harimo nko kurwana gusambana abenshi bakibeshya ko izi nzoga zishobora kuba zongera n'ubushake gusa ntabwo zongera ubushake ahubwo nuko umuntu yamaze gusinda yataye ubwenge nta kindi ahita atekereza ariko usanga abazikoresha muri ubu buryo ari ukugira ngo umubiri wabo wakire uwo bagiye guhura cyane cyane nk'abantu bakunda kubikora nk'akazi kabo ka buri munsi aho tukaba twavuga nk'abantu bakunze kwigurisha sizi ingaruka twavuga gusa ku nzoga kuko hari n'imiryango isenyuka kubera iyi mpamvu ibyo bakorera byose mu rugo bibasha gushirira mu kabari kubera ko umuntu yagiye mu kabari agatangira kunywa rimwe akenshi akunda gusohoka ayo yari afite mu mufuka yose ashizemo kubera ko iyo ryamugezemo atangira kugurira umuhisi n'umugenzi atitaye ku bibazo afite cyangwa uburyo ashobora kuba abona amafaranga ibinyuze mu buryo ayakorera hari abarukoro zitangira kuzereramo uburyo niyataba yanyweye inzoga utangira kumubona nk'umuntu wasinze ahangaha umubiri uba warazahajwe na rukoro nyinshi irenze urugero abenshi zibagira abasazi kutiyakira ku bibazo bahuye nabyo ugasanga umuntu niba agize ikibazo akumva inzira ya nyuma ari ukwiyahura iyo ubuzima bwaguhindutse bigaragara bamwe batangira gutekereza ko wanarozwe ese nyuma y'ibibazo byose mvuze nubwo byose nta birondora hari icyiza bakunze kuvuga cy'inzoga sinakwirengagiza kuvuga ko nubwo hari ababihomberamo nanone hari amakampani menshi abyungukiramo kubera gukora iyi business yo gucuruza inzoga abenshi bakunda kuvuga ko zisabanye inshuti n'imiryango gusa hari igihe birangira zibatandukanyije nk'igihe bamaze gusinda birenze urugero bagatangira kurwana ntabatindiye rero reka tuze turebe umuti wacu w'uyu munsi ushobora kuba wagufasha guhangana n'ibi bibazo ndetse ukaba wanagufasha inzoga ukaba wazireka burundu uyu munsi rero nkaba nifuza kukugezaho uyu muti mu byiciro bibiri hari abantu baba bifuza kureka inzoga bamwe bakaba bakoresha uyu muti mu gutestinga niba unywa inzoga ndetse hakaba ari n'abandi bawukoresha mu gihe bakunda kuzinywa zikabica ariko bakaba bumva batazivaho kubera ibyumviro byabo ndetse n'uko babishaka mbere na mbere niba ushaka gutestinga ko umuntu anywa inzoga uragenda mu gisambu ufate icyatsi bita gutwi kumwe nurangiza urafata garama 8 z'imizi n'utubabi n'utubabi tworoshye mu kirahure cy'amazi ashyushye ukaba butemerewe kurenza kabiri ku munsi nyuma yaho nanone ndababwira icyitonderwa kuri iki cyatsi
no kuvuga ufata garama 8 z'imizi ugafata n'utubabi dusa nkaho tworoshye tuba tugitoshye warangiza ukabishyira mu kirahure cy'amazi ashyushye ubundi ugapfundikira byamara guhora ukabifata mu gitondo ndetse ndetse na nimugoroba ukundi ushobora gukoresha uyu muti warangiza ugashyiraho agafu gakeya kuzuye umutwe w'ikiyiko noneho akagafu kabara k'imizi n'ibibabi byumye ibingibi bikaba bihagije ku munsi kugira ngo urebe umuntu niba anywa inzoga akenshi umuntu amaze iminsi itatu anyweye inzoga cyangwa uzara mu gisimbata abenshi bahita batangira kuruka ubu buryo kandi si ukureba ko umuntu anywa inzoga gusa ahubwo ushobora kuba wanabukoresha ku umuntu inzoga zishe ushaka ko aziruka cyangwa wifuza ko inzoga zigabanya ubukana ku buzima bwe iyi gutwi kumwe ikabirutsa cyane nk'igihe umuntu yandujwe n'inzoga ikabimufasha cyane ikindi kubapfukiranye n'ibimyira mu mazuru nabo ikabibafasha ese ubu buryo bubiri tubonye hari ukundi uku gutwi kumwe dushobora kuyihuza n'ibindi ukaba wayikuramo umuti ushobora kuba wagufasha kuva ku nzoga ushobora gufata amazi warangiza ukayacaniramo indimu ndetse n'inkeri z'ishyamba ziteze neza zisa nkaho ari ibitumbwe aya mazi yamara gushya n'ubundi ugafata garama z'imizi n'utubabi tworoshye mu kirahure cya ya mazi ashyushye n'ubundi ukabifata gatatu ku munsi mu gitondo na nimugoroba ariko ibi ngibi n'ubundi byafasha umuntu wafashe umwanzuro wo gushaka kuva ku nzoga kuko ntabwo wajya ujya kuyinywa yenge ibashe kuba yayigukura ku munwa ariko uko ugenda ubikoresha cyane bigenda bitera umubiri kumva inzoga atari ikintu gikenewe bityo ukazisanga warazivuyeho burundu iyi gutwi kumwe nk'ubu ugomba kurenza urugero kuko iyo ari mbisi ishobora kuba yagutera kuva mu gifu cyangwa kuva mu mara akandi kamaro kayo nuko ikunda gukoreshwa mu gihe turi gukora umuti wo kuvura imvune aba navuga byinshi rero ariko reka dusubikira aha kubwira ngo niba wanyuzwe n'ikiganiro cy'uyu munsi ukaba utarakora subscribe kuri iyi channel yacu ya YouTube bikore aka kanya kandi jya usangiza ibiganiro byacu n'izindi nshuti zawe kugira ngo nabo babashe kuba bamenya ubu bumenyi nshobora kuba bwabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi tuzasubira ubutaha rero mbibutsa ko ikiri Better Screens TV niba ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo ushobora kuba wabyandika muri comment cyangwa ukaba wabyohereza kuri email no kuri nimero ya telefone ubundi tukaba twazakura video isubiza ikibazo watubashije kugira ngo tubashe kungurana ubumenyi naho ubutaha tuzasubira mu yindi video tugenda turebera hamwe n'ibindi bigiye bitandukanye ibiganiro nk'ibyo ni byinshi cyane kandi tukaba tugerageza gukora cyane kugira ngo buri wese ufite ikibazo tubashe kuba twamusubiza tangira kuba wawukoresha aka kanya kugira ngo ubutaha nawe uzaze uhamya abandi muri comment.